urumva musinga yimitswe n'abazungu yimitswe n'ababiri ariko bashakaga ko rutarindwa Rwabugiri yashakaga ko rutarindwa ari umwami ari uw'umwami urumva noneho rero barwana ishyari bamaze kurwana ishyari batera intambara yo ku rucunshu yica rutarindwa bimuka musinga kuko nyirayuhi amabuye ngo yarwanye ku rucunshu yazanye Rwamanywa rwa Murimo Rwamanywa rwa Murimo cyose vuga yahunze gahunda twari kumwe mamahanga Seruhuga ngo yarwanye ku rucunshu yavuye mu bihongore umuntu arihereza undi arihereza undi arihereza undi bigera ku rucunshu babatera amabuye tutarirwaraneshwa ntutapfuye n'umuntu wawe ariko amateka bayatuzanamo bitutera ikibazo ntuza baraca amabuye amabuye ntutapfuye n'ubundi wese n'ubundi wese badazanye ndashaka kubwira yewe nashaje koko hano kabgayi hano kabgayi tumubaza ibya kera uko byaga byifashe akatubwira nyina amateka y'ubuzima bwiwe bese tuganira muri rusange njyewe ndi umunyamakuru nta kibazo nta kibazo twabaje ibyo tuzi kubisiga mu gihugu imvugo abazungu baza barafotoye bafotora abantu ndubona amashusho mbese natwe turayafite umuntu yapfa bakamufotora akakomeza akabaho mu mibereho ya kera y'icyo gihe ayo ni amajyambere ya kera yaje ubungubu y'ababirigi aza mu banyarwanda nta mubirigi ukiri mu gihugu ntawe nta muzungu dutegeka mbese ubu turitegeka abanyarwanda aho tugeze ngaha njye na mukecuru tubibonye ubu ubundi twabibonye n'ababirigi mwabuyuwe n'ababirigi mibereho yacu ya kera tubitangire hafi twabuye n'ababirigi nibo bayoboye igihugu bwa mbere bahita musinga ababirigi bwa mbere haje bahita musinga kuri Rwabugiri burya kuri Rwabugiri bari bakiza nyine bari bakiza ariko nawe baramwinshi baje kubwa
ongera uvuge numve Rwabugiri ntabwo Rwabugiri ntabwo abazungu baje Rwabugiri amaze gutanga oya none si uwo bafungiye mu rutare nini ku rucunshu se nihehe intambara ijya gutangira niyo ku rucunshu ihera ku rucunshu oya ibyo wibimbwira ibyo ku rucunshu urabizi ibyo ku rucunshu urabizi ntabwo sinari impari nanjye sinari impari ariko umenya ko bafunze Rwabugiri bakamufungira mu rutare noneho rero amaze kumufungira mu rutare ndabyemera ndabyemera cyane bamaze kumufungira bamaze kumufungira mu rutare ntabwo ari mu rutare burya ahubwo nimuzi nyine nuko ababiri baza mu Rwanda Musinga yagiye kubatangira ngo bekuze none se Musinga ntabwo yimiswe ku ngoma y'ababiri none se wafungiye mu rutare nyine none se ntabwo uzi ko icyo gihe fata amajwi aho ngaho ibyo tuvuge utwara ibyo niko Rwabugiri yabonye umuzungukazi Rwabugiri rero yakundaga abagore abonye umuzungukazi w'umuzungu agenda amukurikiye aca mu muryango umwe arahakinga yinjiye n'uwo yinjiye muri gukinga Rwabugiri aheramo noneho ariko n'umutwa witwa Ntacyabukuru kuko umwami yagendaga n'umutwa ntabwo yagendaga mu Nyarwanda yagendaga n'umutwa abatwa ba yagendaga n'umutwa witwa Ntacyabukuru noneho yinjira aramukingirana amaze kumukingirana abwira abwira wa mutwe ati genda umbwire rutari indwa aze mubwire ageze mu nzira ahura n'akabari gutyo ahura n'akabari akabari amubwira ati ese umwami ari he ati antumye ku rutari indwa ntabwo ari we yantumyeho urambwira aho umwami ari nguhembe uramunyuma nkwice urambwira aho umwami ari nguhembe urambwira uraza kumbwira nkwice ati ntabwo umenya ibanga ndengeye amagara yanjye atari hari mu rutare muri iyo nzu yamukingiranyemo araza akomanga ati ninjira ati ngira utari indwa ye wowe ni kabare aramubeshya ngira utari indwa ati ujye uca kabare abwira kabare ujye uca kabare mbere yo kwimuza wajya uca kabare urabyumva ujya wajya uca kabare noneho aragenda kabare arahava aragenda